Iraduhetse ku mugongo wayo, iraduhetse ku mugongo wayo. Ntabwo izigera ikureka, izigera itererana, iraduhetse umugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo, yeah. Bavandimwe, bavandimwe, inshuti zanje, je kubatumira abakunzi b'igitaramo. Reka mbabwize ukuri, umuriro watse, ibitangaza byatangiye gukoreka mbere y'uko umunsi ugera ku itariki 22. Abakunzi b'igitaramo, abakunzi bakunda gutarama, ndabatumiye, ndabatumiye. Minisiteri inyungu zo gusenga by'ukuri yateguye igitaramo cy'umuriro kizaba kiri kubera hariya ku Gisozi, haruguru y'Agakiriro, ku rusengero cyangwa mu itorero ryitwa Revive. Ni ukuri kose umuriro uzaba watse, tuzaba turi kumwe n'abavugabutumwa batandukanye. Hazaba hari Jacques, apôtre Jacques Rumenge. Ayiwewe, abakunzi b'igitaramo, ni ukuri kose umuriro uzaba watse. Jewe namaze gutegura igikapu kiri hano hafi yanjye, ibintu byose birateguye, ibintu bizaba bimeze neza. Hazaba hari abaramyi batandukanye, hazaba hari abayumbe, hazaba hari ibintu byiza cyane, abanaziri bazaba bahagurutse bose, umurimo uzaba ushyushye umeze neza. Nimuze twumve ijambo ry'Imana, kuko harimo insanganyamatsiko ikomeye cyane ivuga ngo ibyo wanyuzemo mu buzima ngo bishobora gusobanura aho wavuye, ngo ariko ngo nta bushobozi bifite ngo byo kugenda aho ujya. Imana mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane. Muzahabe, nanjye ndahabaye, tuzaririmba, tuzanezerwa, tuzumva ijambo ry'Imana. Amahoro y'Imana akomeza aganze muri mwe. Amina, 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 amina. Ndabakunda cyane.